Igitondo cyiza, abakunzi ba News Kigali Rwanda. Twamaze kwerekeza mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'uko muri kubibona hano rwose, twamaze kuba twerekeza imbone zacu n'amaso yacu kuri ubu butaka bwa Kongo. Ni intambara ikomeje kugenda ijya mbere hagati ya M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, FARDC, Special Force ya Hibu ndetse n'abadede na Wazalendo na Special Force ya FDLR. Bose bazindutse bakubitwa mu buryo bukomeye cyane mu bice bigera muri bitandatu, byose biramukiyemo intambara iteye ubwoba. M23 yongeye gukora isibaniro rikomeye cyane mu masaha yo mu gicuku, iza kwica uwo bita General Obedi wari usanzwe n'ubundi ari mu bakuriye n'ubundi abarwanyi ba FDLR ndetse na Wazalendo muri utu duce twahangaha, dore ko n'ubundi Wazalendo na FDLR bagiye bihuza bakora uburyo bukomeye cyane muri utu duce. Rero yari mu Wazalendo nk'umwopoto karame iyi general, kuko iri peti rya general yari yararyihaye. Tugiye kuba tugaruka rero kuri operation yo kwica uyu mugenerali wa Wazalendo muri kano gace k'ahangaha muri teritwari ya Masisi habereye imirwano iteye ubwoba. Tugiye kuba tubabwira rero uko ibintu binaramutse muri iki gitondo, dore ko imirwano iramukiye mu bice byinshi cyane, ndetse na operasiyo zaraye zikozwe n'intare za Sarambwe mu gicuku nazo tugiye kuba tuzigaruko, tubabwire uko byaje kuba bikorwa. M23 yagukubitiye uwitwa Umurundi, igukubitira abasirikare ba Wazalendo, cyane cyane FDLR niyo yasize ubuzima cyane, kubera ko n'ubundi bo batagira night vision. M23 yambaye night vision, nanone ijya gukora ibara rikomeye cyane muri utu duce. Bakoresheje n'ubundi intwaro gakondo zirimo utunyundo n'udushoka, nk'uko amakuru aturuka muri izi operasiyo zakozwe na M23 akomeza kugenda bigaragaza urugamba rwo muri kano gace, cyangwa se izo operasiyo zikaba zakomandinzwe cyangwa se order zatangwaga na Afande Justin rero wo mu ngabo za M23. Ni umwe rero muri ba viongozi bakomeye cyane muri M23, ndetse yari ari kumwe na General Byamungu, dore ko bari muri kariya gace ka Rubaya bamaze kuba bakerekezamo. Urugamba barimo bararukomandinga bibereye mu birometero bigera kuri 30 byonyine gusa. General Byamungu niwe uri i Rubaya, naho uyu mugabo, uyu afande Justin we yamaze kuba azamuka n'ubundi yerekeza muri biriya bice biri kuberamo imirwano, akaba yibereye hariya mu misozi yo mu Kinigi ndetse n'ihakikije hariya muri Kavuta, akaba ariho yibereye na za Busunzu. Reka rero tugaruke kuri operasiyo, tuyinjiremo neza cyane, tubabwira uburyo byakozwe, uburyo operasiyo yo kwica uyu mujenerali yakozwe mu masaha y'igicuku, mu masaha y'i 7 z'ijoro. Abasirikare n'ubundi ba Special Force cyangwa Special Force ya M23 yari iyobowe n'uyu mwafande Justin, n'ubundi ni umwe mu basirikare badasanzwe b'intare za Sarambwe, n'ubundi bakomandinga urugamba aho rukomeye cyane, kubera ko n'ubundi ni nawe ukuriye n'ubundi we ubwe uyu mutwe n'ubundi udasanzwe wa M23. Rero bakoresheje utunyundo, udushoka, bataka bikomeye cyane aba Wazalendo mu masaha y'igicuku, bambaye night vision, barimo bareba ku buryo babakubite mu gafuka, nta n'umwe wamenye ngo barimo barakubitwa gute. Babonye n'ubundi bo bamaze kuba bakubitwa cyangwa se abasize ubuzima ari benshi cyane, batangira guhunga tumwe mu duce rero bari bamaze kugeramo cyangwa se basa nkaho bari bamaze gufata muri rusange. Rero reka tuzinduke tubabwire uko biramutse muri rusange. Bahereje ikaze. Nimba utarakanda subscribe, yikande, ndetse nawe ubanye nawe bwa mbere, kanda like kugira ngo dukomeze kugenda tubona abantu benshi badukurikira, cyangwa se bituma n'ubundi YouTube itanga kuri benshi cyane bashoboka, kubera ko ibiganiro byacu baba babikunda. Reka rero mbasabe no gusharinga kuri bagenzi banyu cyangwa se ku bavandimwe, kugira ngo ikiganiro gikomeze kugera kure kandi n'amakuru akomeze kugenda kwira hose. Reka rero tugende duhere amakuru yacu muri uyu musozi wa Busunzu urebana na Kinigi. M23 rero ku munsi w'ejo nibwo yahafashe. Uyu mujenerali ni naho yarasiwe mu masaha yo mu gicuku, niho bamusanze bakamurasira, dore ko mu masaha ya nijoro, ahagana isaa 6 z'ijoro, n'ubundi aba Wazalendo bagerageje kuba bataka kano gasozi ka Busunzu. Bikekwa ko n'ubundi bari bashutswe na Special Force ya FARDC, kubera ko nibo bari bambaye night vision. Batatse rero kano gasozi ka Busunzu bagira ngo batake intare za Sarambwe bazikure muri aka gasozi. Noneho n'abo Wazalendo baramanukana, harimo uyu mujenerali Obed, niwe wari uyoboye n'ubundi abasirikare bari bamanukanye na Special Force ya Hibu. Nk'uko mu kugera muri aka gace k'ahangaha rero, muri kano gasozi ka Busunzu karebana n'ubundi na Kinigi, Bakinjira muri kano gasozi, M23 yahise itangira nayo kubarasa bikomeye cyane, kubera ko bari guhangana na Special Force ya Hibo ndetse n'abadede bari bambaye bo night vision, mu gihe aba bawazalendo bo batari bambaye izo night vision, usibye General Obedi niwe bari bazihaye, kubera ko n'ubundi afatwa nk'umusirikare wari ukomeye cyane mu ngabo za Wazalendo. Ubwo rero bakaba bamaze kumwinika, bamukubise icyo twakita agashoka, niko twabivuga, kubera ko n'ubundi ni intambara yakoreshejwemo intwaro za gakondo, bakoresheje utunyundo ndetse n'udushoka. M23 irimo irataka mu buryo buri silence cyangwa se bucecetse cyane, ku buryo kugira ngo uzabashe kuyitsinda biragoye cyane. Noneho abantu benshi bagiye bumva M23 ngo irimo irakora withdraw cyangwa se irakura ingabo zayo mu duce tumwe na tumwe, bakagira ngo irimo iratsindwa. Ubundi mu gisirikare hari uburyo M23 irimo irakoresha ya stratégique cyangwa se tactique ya karabutaka iteye ubwoba. Ni ukuvuga ngo barimo bararwana mu buryo bwa U shape ndetse na V shape. Ni ukuvuga ngo ubu buryo ni uburyo buba buteye ubwoba. Ni ukuvuga ngo mumera nk'aho abasirikare ba M23 bamera nk'aho bavuye ahantu runaka, abasirikare bamwe abandi bahaduyi cyangwa se abo bahanganye bagahita bagira ngo M23 yasubiye inyuma, ariko bahita baza noneho bagahita binjira muri ako gace noneho mu ibanga rikomeye cyane. Bo bagahita bakora regroupement ikomeye cyane mu ibanga, iba imeze nka U, cyangwa se ni ukuvuga ngo baba basize akanya gato, bakoze U shape. Ni ukuvuga ngo uduce twose baba batuzengurutse, bashizemo akanya gato hagati, uduce tumwe na tumwe bagasiga inzira ya bahaduyi barimo barinjiriramo. Urumva ko uwo baje kurasa cyangwa se uwo baje guhiga yamaze gusohoka, kumbi yabazengurutse. Bamara kwinjira noneho bagahita babazenguruka, ya U shape bagahita bayifunga, noneho bagahita bayifunga ikaba O, ugasanga bisanze mu kizeru. Noneho ibi nibyo bisanze aba bazalendo, nibyo bisanzemo. Noneho aba basirikare n'ubundi ba FARDC n'abadede bose bari batatse n'ubundi M23 muri kara gasozi ka Busunzu, nibyo byababayeho. Bisanze n'ubundi bamaze kugoterwa muri uwo musozi, nawe wemerewe kuba yahasohoka, kubera ko muri aya masaha ya nijoro cyane cyane, noneho kubera ko irimo irakora ibi operation zo mu masaha y'ijoro cyane, irimo igakora icyo twakita ko ari ukuba yiteguye, iri guhora iri stand by, nta kuryama. Abasirikare barimo barasimburana isaha n'isaha, noneho na Special Force ya M23 irimo irahagera isaha n'isaha, kandi baba bafite udukoresho gakondo mu masaha y'ijoro, nta kwangiza amasasu. N'ubundi barimo baratakisha bakuramo gake gake. Uyu rero ngo ni umujenerali, ngo uyu mujenerali Obed wari usanzwe n'ubundi mu by'ukuri akuriye aba Wazalendo, igice kimwe cya Wazalendo. Uyu murabizi yuko ari abantu benshi cyane bagenda bihereza amapeti, upfa kuba yumva ko yamaze kuba akomeye cyangwa afite abantu abwira bakumva, ahita yigira generali. Aba nibo bita rero, kubera ko iryo zina ntabwo riba ryemewe cyane, cyangwa se ntabwo ari izina ryemewe, kuko ni ahantu aba yarahawe uwo mudari wo kuba generali, kubera ko kugera kuri uru rwego nibo bagenda babyiha. Niyo mpamvu wumva kenshi muri iyi minsi M23 irimo irarasa abajenerali benshi cyane. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni abajenerali ba FARDC, aba ni abajenerali b'abawazalendo. Akenshi baba ari abaturage bagiye bagahabwa imyitozo mike cyane y'ibyumweru, ubundi bagahita bamenya uko bakoresha intwaro, imbunda, uko bakocinga, noneho n'uburyo bahinduranya amasasu cyangwa se uburyo bashyira mu mangazini n'ibiki, bagahita bajya ku rugamba. Ni uko nguko rero umwe mu bakomeye muri bo ahita yiyita generali, agahita ayobora abandi. Nuko rero biba bimeze. Uyu ngo ni Generali Obedi wari umaze iminsi yariyigize akara kajyayo muri uru rugamba rwatangiye kuri uyu wa mbere muri teritwari ya Masisi. Uyu nguyu nawe yamaze kuba ahitanwa n'ubundi n'abasirikare ba M23 mu masaha yo mu gicuku, nk'uko amakuru aturuka muri kano gace akomeza kugenda abigaragaza. Ni ukuvuga ngo M23 wayatatse muri uyu musozi wa Busunzu, isa nkaho yari yasohotsemo, isa nkaho yaberetse ko yasohotsemo muri aka gace. Mu kwinjira binjiyemo n'ubundi nta mirwano barimo barakora, ariko bakimara kwinjiramo yabagotagose, kuko bavugwa ko bari abasirikare bagera muri 30 bose bari batakiye rimwe. Special Force ya FARDC bari abasirikare 10, naho rero abasirikare n'ubundi bo muri Wazalendo bari 15, naho rero abasirikare batanu bari abadede cyangwa se Abarundi. Nibo rero bari batatse bafatanyije bose, binjira muri uyu musozi wa Busunzu bazi ko M23 yamaze kuba iwuvamo, kuko babonaga n'ubundi bisa nkaho bagiye guhita banayitungura muri aya masaha ya nijoro. Barimo abari imbere bari Special Force ya Ibumu. Kugeramo rero M23 yabasubije inyuma kibuno mu maguru, babura inzira baruhungiramo, kuko bose bisanze n'ubundi bamaze kugoterwa muri uwo musozi. M23 irimo irabakubita muri O-shape cyangwa se U-shape yavuyemo, kuko iyo bamaze kugushyira muri U-shape wamaze kwinjira n'ubundi muri handi muri danger zone, cyangwa se cya gice gishobora kuba utabasha kwisohoramo. M23 ihita ifunga wa mukandara, icyo bita umukandara, ihita ifunga umukandara, noneho ugahita ukora zeru. Ibyo ngibyo noneho bigahita biba ibindi bindi. Ni ukuvuga ngo baba bakuzengurutse kugira ngo uzarokoke muri kariya gace biba bigoye cyane. Nuko rero byagendekeye uyu mujenerali Obedi, ahita asiga ubuzima, ndetse n'abasirikare bagera mu 10 basiga ubuzima. Muri 15 rukumva yari yamanukanye basigara abasirikare bane, kandi nabo bafashwe, nk'uko amakuru aturuka muri kariya gace akomeza kuba abigaragaza. Ibaze ko mu basirikare 30 bose bagiye muri aka gasozi kanga muri Busunzu, nta n'umwe wigeze asohoka muri uyu musozi, nk'uko amakuru akomeza kugenda abigaragaza. Urugamba rwo rwari imberenge, kandi ibyo byose byabaga mu masaha y'i saa 7 z'ijoro. Urumva ko byabaye mu gicuku cyane, bigaragaza ko intare za Sarambwe zo zitakeneye umusada. Ariko kandi mwibutse gukora subscribe ndetse na comment kugira tuze tubona 5 kuri 5. Nkubwira ati asante sana.